Muraho. Muraho yemwe. Shuti z'umusaraba. Hari benshi bansabye ubuhamya. Bibaye ngombwa rero ko mbagezaho ubuhamya bwanjye kuri icano yanjye ya Riziki Chantal. Ndi umukristo, ndi umukobwa ubarizwa mu itorero rya ADPR. Kubw'ibyo reka tubanze dusenge byose tubiragize Imana. Ndagushimiye mwami Uwiteka. We waremye ijuru n'isi wicaye ahirenge yaheraho mu ijuru. We uzi byose ukareba byose ntagishwe mu maso yawe. Ni ukuri ni wewe wemeye yuko data mwiza wo mu ijuru uru rugendo nanjye rwinjiramo. Ariko mfite byinshi wemeye ko nyuramo byakomeza abagenzi bikagirira benshi umumaro bari mu ntambara mu kaga n'amakuba. Ndakwinginze ubane nanjye kugira ngo data bazabyumva bazarushaho nabo gukomera. Kandi bari mu makuba ruta yanjye barushaho kwizera ko n'Imana izabatabara. Ndetse n'abari mu makuba ayo ariyo yose bizere ko Imana itanezezwa no kubabaza umuntu iteka. Ahubwo icishami ikamugirira ibambe. Ndagushimiye mwami Imana ko data mwiza nawe wabanye nanjye ushima ko mvuga izina ryawe. Ngaho rero komeza ubane nanjye kandi ubu buhamya buzagirire benshi umumaro abatuye isi. Kandi ndinde gukabya kongera no kugabanya. Ume kuvuga ukuri kw'ibyo nabonye n'ibyo nahuye nabyo ni mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Kubw'ibyo twasezeranye ko nzabaho ubuhamya. Reka tuganire ntabwo bwose nabutanga ngo bikunde ariko reka dutangire ku buhamya bwanjye. Amavu n'amavuko mvuka ku Gisenyi niho iwacu hariya Nyamyumba Kivumu. Bo papa na mama bombi baracyariho mvuka mu bana barindwi. Ndi umwana wa kane, abahungu ni batanu iwacu, abakobwa turi babiri. Rero mu kuvuka kwanjye papa wanjye hari icyo gihe navutse inane kane, papa wanjye yari afite akazi ngo hari yari inzara kakureyo mu rugo. Biba ngombwa rero ko abantu yari ari gukora ngo rimwe afatwa n'umunaniro ku isaha saa cyenda ngo ashaka ahantu nyine ajya gufata agapoze ko kuba aruhuka. Muri uko kuruhuka ajya kubona abona ngo mu nzozi mu gusinzira abona umuzungu araje aramusuhuza, amusuhuza mu mazina ye yombi, abanza kumubwira ngo gira amahoro y'Imana. Papa nawe ngo urayahorane nawe. Arangije aramubaza ngo fora umwana wawe yitwa nde. Papa ngo areba ikirere buri izina karamubaza ngo fora yitwa nde, fora umwana wawe yitwa nde. Gutyo ku nshuro ya gatatu papa aramubwira ngo yitwa Riziki Jeanne Marie Chantal. Aramubwira ngo uragitsinze gira amahoro y'Imana. Papa nawe ngo urayahorane nawe. Abona wa muzungu ahindutsemo marayika, abona aragurutse ngo ibicu biramurengeye. Nuko arangije barakangutse. Mu gukanguka rero papa atinda kuri aya mazina aribaza ngo ko byara abahungu nkaba mbyara abahungu nta byara abakobwa. Buriya nimbyara umuhungu aya mazina nzayamwita bizamera bite? Yari umukatolika, famiye yanjye ni ya kiliziya gatolika. Nuko kubw'iyo mpamvu rero arandika, afata agenda arandika n'ikaramu arasinya, aravuga ngo yavuka ari umuhungu yavuka ari umukobwa aya niyo mazina nzamwita. Kubimenya no kuri papa yabimbwiye nuko nagize ikibazo cy'amazina yanjye Riziki Chantal. Nakigize niga cyane cyane ngitangira secondaire nkabona abakobwa bitwa ba Chantal yari abakobwa b'indaya ibintu nk'ibyo, nifuza ko bayahindura ya mazina. Noneho mbibwiye papa araseka nuko arambwira rero nibwo yabonye kumbwira imvano yayo mazina mba ndayakunze. Kwikomereze noneho rero ndi umwana muto. Uko abandi bana babyiruka bajya kuzererera mu ngo z'abantu, njyewe nabyirutse nkunda kujya mu kiliziya kuzerera kuko nikundiraga amashusho ya Bikira Mariya. Noneho mu kujya mu kiliziya naje kwahura n'umuryango wa Kiliziya Gatolika, nabigiranye n'amagurupe y'abasenga umuryango bita Mouvement Sacerdotale Mariale. Haba nabo bita ba Legio Maria, abambari ba Mariya, abakarisimatika, abasaveri gutyo. Noneho wa muryango winjiramo kuko ushingiye ku bintu by'ambonekerwa yabaye hirya no hino ku isi, harimo n'ikibeho mu Rwanda. Nkimara kumva ubutumwa bwabonekewe ntangira kubishyira mu bikorwa icyo Bikira Mariya yasabaga, harimo gusenga cyane, kuvuga rozari ya buri munsi,
ndetse no kwiriza ubusa kabiri mu cyumweru, kwa kabiri nzirikana ububabare bwa Bikira Mariya inkota imwahuranye umutima, kwa gatanu nzirikana ububabare bwa Yezu ku musaraba. Iyo misi uko ari ibiri mu cyumweru, iyo wateraga urwenya iruhande rwanjye nkibeshya ngaseka, numvaga nkoze icyaha kiremereye. Muri iyo minsi nashakaga padiri akamaperetesiya, kuko nasetse ku munsi w'umubabaro w'inshuti zanjye. Natangiye gusenga gutyo niga mu wa gatatu primaire. Ngeze mu mwaka wa gatanu primaire, nibwo mashuri abanza, nibwo natangiye kujya nkora amasengesho y'iminsi irindwi ndarya ndanywa. Ya masengesho nari nabikuye mu gusoma ubutumwa bw'abana batatu babonekewe i Fatima. Nuko ya masengesho mu kuyakora, ngira ngo byatunguye n'iwacu kuko bwari ubwa mbere babonye umuntu usenga gutyo, batekereje ko arimo no kwiyahura. N'uburyo nayakoze, Riziki iyo wamvugishaga sinemeraga kuvuga mu rugo, habe papa cyangwa mama. Nayatangiye ndabyuka ari kwa gatandatu ku cyumweru, njya mu kiliziya mpabwa ukaristiya, nizerera mu ifunguro ritagatifu, ifunguro ryera nyine ukaristiya. Ndavuga nubwo nahawe ukaristiya sinshobora gupfa numva nahawe Yezu, kuko nta wundi ndari narabibonanye wo kumara iminsi irindwi nari ndi umukatoliki. Nuko ndayakuza amasengesho ndayarangije. Mu kuyarangiza rero nihuse, ni nabwo natangiye kujya nkora muri uwo mwaka ingendo ntagatifu zijya ikibeho n'amaguru. Ndi mu bantu bagiye ikibeho n'amaguru, mvuye iwacu nagiye ikibeho inshuro umunani. Kuva iwacu n'amaguru ukaca ku Kibuye ni urugendo rw'iminsi ine, uwa gatanu mukagerayo. Twaragendaga ibirenge bikabyimba bigatutikakazamo amazi. Ubwo rero intego nabaga mfite mu kumara iminsi irindwi ndarya ndanywa, mu gukora ingendo ngizo zo kwibabaza, nahoranaga intego imwe ivuga ngo Yezu nawe Bikira Mariya mu birebe ko umubiri wanjye ngutanzeho igitambo, Imana ibabara abanyabyaha b'isi yose na roho ziri mu purgatory ntizabarimbure. Nta kindi cyifuzo nasengeraga pe, kuko mu rugo nasanze iwacu bifashije nta kibazo. Nuko ubwo rero njyewe nababazwaga n'abantu bazarimbuka, ntumbaze ukuntu byari byaranjemo. Nuko rero Yesu yaravuze ijambo ryiza, aravuga ngo abanzi b'umuntu nabo mu rugo rwe. Njye mbwira abantu ngo sinzaza kukurwanya ntakuzi na utanzi, ahubwo uwo muririmbana musengana aho mutuye niho hari haduye wawe. Kuko na Yesu yagambaniwe na Yuda mu ntumwa ze, ntabwo ari uwa kure, uwo basangiraga, uwo bararaga hamwe, uwo niwe wamugambaniye. Nuko ariko aho kugira ngo uzagambanire mwene so bajye bakugambanira biraruta. Noneho rero Riziki birangiye, umunsi umwe nigeze kuva ikibeho, ngeze mu rugo sanga papa yateranije abantu benshi, yabahaye amayoga, unywa byeri, unywa mitsingi, buri wese n'icyo abasha. Nuko ngo birangire papa ubwo nyine batetse bagaburiye abantu, ndi kuramukanya n'abavandimwe banjye basaza banjye, papa yanyumvise amereza karibu muri saro, maze kwicara papa aterura ijambo aravuga ngo mu by'ukuri uyu Riziki mureba uyu namubyaye mukunzi mufiteho imishinga myinshi, nzamurihira yige na kaminuza, amafaranga yo kumwishyura arahari, ariko mfite ikibazo. Arasenga bikadutera ubwoba tukabona bizakurizamo kwa w'umusazi. None ndagira ngo afate ikaramu n'urupapuro arabimpa, wandike usinye umanike ikiganza urahiri uvuge ko uzarinda wipfira udasubiye ikibeho n'amasengesho kuri mu rugo kutazongera kuyakora. Arambwira ngo umwana wanjye icyo usaba cyose ndakiguha. Bene data, ababyeyi banjye nabona abakirisitu. Nuko ndahagurukanye rwose papa wanjye, nanjye ndagukunda ariko nawe waze n'umuhoro ugashyira kuri kano gakanu kanjye, nacya ndandukanye n'urukundo rwa Kristo. Nk'ibivuga gutyo abagore bari baraho bararira, abagabo barirakaza, urahati mbega umwana, mbega umuce nyina amabere, bamwe ati ndagatora, ati nzaye umwana akansuzugura ari uwanjye namucamo kabiri. Nuko abagore turahati mbega kubyara kw'iki gihe, ati se ubu tuzareke kubyara. Nuko ati mbega umukobwa we ngo arasuzugura se we. Papa aragoroka ati mwese mutose mutose mutose, ati rize musuzuguye ndi so narakubyaye ngo jeje isoni murame rw'abantu benshi bangana batya. Aravuga ngo nanjye kuva uyu munsi ndaguciye mu bana banjye, uzapfe nabo uzagwe ku gasi uzashaka umugabo w'imbwa w'ingegera, muzajye murya musabirije mu ngo z'abana banjye. Mu bana banjye ni wowe utaziga, kandi uzagera hose ntukigere uvuga ko ndiswa. Papa wazagenda be Yosefu, abari baraho bose bakoma mu mashyi, abankoraga inzoga mu birori bagakomanya ngo ku buzima bwacu ngo yego ngo ntiwumve ijambo ngo ikibyimbye kimeneke
ngo nta gusuzugurwa n'umwana wibyariye. Nanjye ndahaguruka bambe nako mama ahita ahaguruka. Ati mureke ngira ibyo mvuga nk'umubyeyi. Ati rizi usuzuguye so ndi nyoko narakubyaye. Uramwaje uramwaje. Ngiye kubona mbona afashe kwibere ry'ibyo ati nanjye ati pu ndakuvumye uzapfe nabi uzagwe kugasi uzohohe. Aravuga ati nanjye uzagira hose nukigera uvuga ko ndi nyoko. Mama uzagenda bebikira Mariya. Abari baraho bakoma mu mashya ababyeyi batera impundu turatumwaruye. Ishyano ry'umukobwa ryari ridukojeje soni. Nanjye mbita amaguru kanzamura ikiganza. Ndavuga ngo nyagasani Yesu. Abo niringira gakora ababyeyi banjye banyihakanye mu ruhame rw'abantu benshi. Ariko bandaza ababyeyi nabo bifashije uri kuri Yesu. Uzambere musaza wanjye. Kivuga gutyo bari baraho bose ngo yego ngo tungwa genda ngo kave mu bandi bana. Ngo Yesu azabe musaza wawe. Murabizi ko iyo mukira avuze ijambo rubanda rwose niho rujye. Nta muntu uje uvuguruza umukire ko avuze nabi. Nuko ubwo rero nanabisomye muri Bibiliya ngo imvugo y'umukire iryoherera amatwi ngo ariko naho yabavuga ubupfapfa. Ngo ariko imvugo y'umukene uko yavuga kose irabiha. Nuko papa aravuga ngo uyu munsi ntuzongere kurya mu rugo rwanjye. Njya mu cyumba ndi kurira. Nuko ubwo muri uko kujya mu cyumba ngiye ndi kurira mfatisha pre nivugira rozari. Nayirangije abataha rozari nisa gishuri twara nko mu masaha abiri. Nayirangije abataha batashye. Abaryama baryamye. Kiraho ni chapelet muwezi imana. Mu kuyishyiraho mu gukora ikimenyetso cy'umusoraba mu gusoza. Mbita numva ijwi ry'Imana rimpamagara. Rimbwira ngo riziki mwana wanjye. Ryari ijwi rituje. Rivumbwira buhoro ariko ndyumva cyane. Imana igira tekinike yihariye mu kuvuga kwayo imvugo yayo. Buriya Imana ikuvugishije nubwo aburi umurozi wamenya ko ari Imana ivuze. Imvugo y'Imana irihariye. Nukuri Imana ivuze ngira ngo n'inyamaswa ubwayo yabishatse ihita imenya ko ari Imana ivuze. Nuko yambwira ngo riziki mwana wanjye. Humura ndi kumwe nawe. Yambwira ngo murahirwa niba batuka bakabatoteza. Bakabaca bakabavuma. Bakabakorera ibibi byinshi babahora izina ryanjye kuko ingororano yanyu izabanyeshe mu ijuru. Nkimara kumva iryo jwi agatotse karamfata mu gusinzira mbona umugabo wambaye ikanzu yera araza afata ukuboko arambwira ngo umwana wanjye ngo nujyanire mu ijuru. Mbona tuzamutse umusozi uriho indabyo nziza n'ibiti bimeze ukuntu ntigeze mbona aho hano kuri iyi si. Nk'uko Bibiliya bivuga ngo iby'amaso yace atigeze abona iby'amatwi atigeze yumva byabikiwe abakiranutse. Bene data we ndi mu bantu barungurukijwe mu ijuru ni kera najya nyweyo kera ndi mutoye. Bene data ubu ndakuze ndi mukuru niba ari ahantu heza nageze hakantwara uruhu n'uruhande byose mbese hanjyanye wese ni mwijuru. Ariyo mpamvu utazanyumva n'inyigisho zikubwira ngo nawe ngo yaguhinza ngo byakubera. Reka reka ndashishikariza abatuye isi gushaka ubwami bw'Imana. Ni ukuri iyi si uyigereranije n'ijuru nuko nabibonye. Iyi si ni wese ya misara nimwe ya kera nkatwe bamwe turayizi mu biturage imwe ya kera pane wenda amatuwarete. Iyi si iranuka nta muntu wigeze agirirwa ubuntu bwo kurungurutswa mu ijuru. Naho Imana kubwira ngo ngushubije ku isi ndaguha indege ndaguha ingano. Impamvu abantu bashimishwa cyane n'iby'isi nuko handi hantu nta kindi kintu bazi. Bene data ariyo mpamvu batubanjirije abakozi b'Imana ba mbere bemeraga gupfira Imana bakemera gushyirwaho inkero bakemera kwicishwa amabuye bitewe n'ubwami bw'ijuru. Ntago bemeraga kuvuga ngo barakorera Imana barambirije ku by'isi. Nabonye bavuga inyanja y'ibirahuri narayibonye bavuga imihanda ngo yamazahabu. Zahabu narigereranya nibuye risanzwe hano ku isi amabuye asanzwe mu rwego rw'ijuru. Nabonye yamabuye ntarabonaho hano ku isi tujye ataboneka ku isi hanini tujya twumva ngo ayo bita safiro ngo yasipi marijani sarudio gurcho. Nabonye imihanda ifite amabara yo kurabagirana amabara ntarabonaho hano kuri isi. Nuko ariko Imana yambujije kuvuga ibyo nahabonye keretse utuntu duke gusa. Ibyo nabonye mu ijuru. Niba ari ahantu heza nabonye, nabonye yamazu. Nk'uko Yesu yabivuze ngo kwa data hari yamazu. Ijuru nacyo ni igihugu gifite ubwiza bwihariye. Hari yamazu. Yataza kuba hari mbambi babwiye. Ngiye kubategurira hanyu. Ye baba we kandi birumvikana.
burya buri gihugu kigira umujyi kikagira n'ibyaro ahanini ahantu president w'igihugu atuye ni wahagiranya no mu byaro mu biturage bya kure ntago bisa nukuri natwe ibihugu byacu bigira imisozi none mu misozi y'ibyaro ntago hagiranya nawo president wa republika atuye bene data ahatuye imana rurema yaremye byose ni wahagiranya naho satana barizwa ntibibaho ariyo mpamvu yise ari feke no twikomereze no kuri igihugu nabonye gifite ubwiza butandukanye n'ubwiza nabonye abantu batazareshya mu ijuru abantu barushanya makamba barushanya icyubahiro nuko byagera ku bapfuye baho w'Imana aba makamba yabarihariye bene data nabonye yo byishi mu ijuru n'ukuri kandi nk'abakobwa nabashishikariza gukorera Imana batuje niba utarashaka umura mwijuru ari amakamba y'abatarashatse niba uri umusore hari amakamba batigeze bubaka ingo kandi hari ibihembo byinshi hari n'abapfakazi batiyandurishije abandi bagabo baguma uko nguko umugabo yapfa akigumiraho turize uwiteka ibihembo birahari hari amakamba yo kwihangana buri wese afite ibye bihembo yagenewe sawa reka mbengaruke hafa hanga turacyari kumwe bene data yesu abamera umugisha murakoze muraho yemwe.